twigomeye hano matorero yacu ntabwo si byiza ikiza nuko twova mu matorero tukaje kuvuga ivuga vutumwa hano iruhande uzasanga kibera cy'urusengero nigeze ngendigeje kubwira izindaye hariya pasanga urusengero nyishyira na paseri waho kuko nawe banje kugenda kuvuga ivuga vutumwa ariho mbagere ngiye kubwira izira ndaye ndatinya umba rebe munsi wa mbere ndatinya pekera mu rwo rusengero yari umupasitori w'umunyaka igenda amuganiriza ndamubwira se uko mbona urusengero rwawe rufatanye n'indaya wakoze iki kugira ngo ubabwirize izindaya agenda ambwira ibyo agiye akora ariko mbona sitosha bwa mbere nagiye ndatinya ubwa kabiri ndamasha ndagenda ndababwiriza rero amatorero menshi usiga usanga bishakira ibintu by'inyungu ugashaka ugasanga niba abarezwa afite abakristo 500 ugasanga kenshi bibanze ku nyungu ariko ntibahagarara kuri rekomandasiyo yose yadusigaye ngo bagende babwirize ubutumwa bari abantu bazimiye babagarure izina ntabazimiye bazigarure yesu yaravuze ngo nasize intama 99 ija gushaka imwe yarizimiye rero igituma ubona abantu benshi bigomangira hari mu masengero baguma hari amasengero benshi bishakira inyungu n'ibyubahiro ariko mu bitenge icuruza ibitenge numva arampamagaye pasiteri sanga bateguye crusade ikomeye hanze kandi bandi yazaniyegereza akiyegereza nk'umuntu ukomeye uravuga ngo muze kuri dufite umupasiteri umuzayiba uvuye muri Zaire ngo niba mvuga ko tuba dukoresha isoko yari yuzuye abantu bari bazengurutse mu by'ukuri uwo munsi naje n'umusha ubwoba nabona uburyo abantu bahagaze ngo barindiriye uvuga ubutumwa nkumva ngo ize nk'ubwoba ariko kurya Paulo yaravuze ngo dushoboza zose na Kristo ujuda imbaraga ibi by'Imana ntabwo ariko tubikora ni Imana ituyobora kuko inza nibwo uwo munsi nafashe mikoro ngo ntangire kuvuga numva ko hari izindi mbaraga zizaho kandi namangoresha igiswahili ariko ibyo navuze naje iyo mbitekereje mba numva kuko ari umwuka waruhawe ukoresha kuko sinje waruhakora n'umwuka waruhawe ukoresha kandi habe na Paul ndibuka abigishwa batangira kuvuga ivuga butumwa yesu yaravuze ngo nzazana umwuka w'imana niwe uzabashoboza umwuka w'imana niwe uzabakoresha si mwebwe si umutyoza bwanyu mwibuke ba Petero bari barakure ku nyanja Galilaya bari abarusi ntibari babizi ariko amaze kwakira imbaraga z'imana barahagutse barahamya bakava guse abagabo ko tubazi simvuze ntibize aya magambo ko twumva akomeye ko twumva hamwe ibintu bikomeye ariko ni uwundi muntu n'umwuka wari urimo wari wafashaga rero naje izo zose nkora si jewe Yes, twongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe aho muherereye hose atandukanye kuko mumaze kubimenyera iyi ni Lucky TV 1 ibagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe, umunsi mwiza cyane, umunsi hatse akazuba katari gakeya, akazuba kenshi cyane. Rero tubafite umutumirwa mubona kuri kamera zacu hano imbere, ni umugabo ndetse akaba n'umushumba w'itorero. Uyu munsi niwe tugiye kuba tuganira ku bintu bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. Rero ntabarambiye, reka tuze kumuha umwanya kugira ngo abanze atwibwire, atubwire uwo ari we kugira ngo tuze kuganira ikiganiro cyacu tuziranye. Ni karibu watwibwira. Sawa, murakoze cyane. Nkuko warutangiye bivuga ngo ni umushumba w'itorero, ako ndasa nk'ugakosoye bukeya, nje n'umufasha ntabwo n'umushumba w'itorero. Ahubwo reka ntangire nivuga amazina banita Nkunda Bisimba Espoir, ni missionaries. Ni missionary, ni umufasha, mbarizwa mu rusengero rwa Mahanayimu, niho mbarizwa, no kudukorana n'umurefera bitwa Alexis Sebihimba, tukaba dukora mu ishami ribarizwa hano muri Kenya, ndetse hano tubafite amashami agera kuri 2 cyangwa se cyo twakwita ngo na paruwasi, ariko siege yacu ituye muri Amerika ahantu yitwa muri estate ya tennis. Ariko njyewe cyane cyane ibikorwa byanje ndi missionary, ngenda mvuga ubutumwa hirya no hino, ariko nkagira urusengero mbarizwamo nyine koreramo imirimo, ariko cyane cyane imirimo yanjye nyamukuru nkorera kuri Terrefield. Yes, urakoze cyane kutwibwira. Icyo ni nacyo cyatumye uyu munsi nza kugushaka kugira ngo tuganire, kuko hari ibikorwa byinshi nagiye mbona ukora ahantu henshi hagiye hatandukanye, mu mihanda,
mu bintu byinshi bitandukanye iyo vuze uravuze turi missionnaire missionnaire ni iki bisobanurira abantu mu buryo busa n'uburambuye kugira ngo abantu basobanukirwe sawa murakoze cyane missionnaire mu kirimi mu kindi kirimi ivuga ngo ni uwatumwe send one mu cyongereza umuntu watumwe ni kimwe n'intumwa intumwa nayo bazita mu cyongereza ngo ni send one umuntu watumwe yes rero mu byukuri Yesu amaze kuzuka usomye mu butumwa bwiza bwa Matayo 28:18-19 Yesu amaze kuzuka yiyereka abigishwa avuga ijambo rikomeye aravuga ngo nahawe ubutware n'ubushobozi arabwira ngo nimugende 19 aravuga ngo nimugende muhindure abantu bose kuba abigishwa banje kandi mubabatiza mu izina rya Data mu izina ry'umwana n'umwuka wera ni ukuvuga ngo ibyo dukora nubwo wenda nyitwa ngo ni missionary ariko iyo ni devoir ni twese twahagombye gusohoka hanze amatorero ni meza ariko mu zukuri iyo ni inshingano ya twese Yesu yavuze ngo nimugende muhindura abantu kuba abigishwa banje rero ibyo ni ibintu Yesu yasigiye muri twese rero njyewe mbihagazemo kandi mu zukuri urasanga abantu benshi usomye hariya mu Efeso kandi no ku 11 haravuga ngo bamwe yabagize kuba intumwa abandi ibagira kuba abahanuzi abandi ibagira kuba bavuga butumwa abandi bagira kuba bashumba abandi bagira kuba barimo rero twese ibyo tubirimo no kuvuga ngo jewe ndi nkorera muri izo za ministeri cyangwa se muri izo za ministeri zitanu Yesu yasize rero muzukuri impamvu ngenda kuri tere nuko ari Yesu wazubivuze mpagaze mu ijambo Yesu yase adusezera agenda nubwo yabwiye abigishwa twebwe abigishwa bahari none si ba Petero hariho bwo ni twebwe duhari Okay urakoze cyane hanyuma se ibi icyo gikorwa cyangwa se bo missionnaire wabutangiye ryari ubukorera hehe ubukora gute urakoze cyane ntabwo ngize imisi mbitangiye ndacyafite imyaka nk'ibiri mbitangiye ntabwo ari imyaka myinshi kandi muzukuri ni umuhamagaro wanjemo nta witeguye tarimbisi gusa iyo murabiza hari ibintu abantu bitwa ngo nabahanuzi ha buryo njewe nezi ishuri risanzwe narinzi ko nza nizi ibintu za development ibintu by'iterambere narinzi ko nzakora mu bintu by'imishinga ariko twahura n'abantu basenga bakavuga ngo wewe nubwo ukora ibi ngibi ko turakubona umunsi umwe wambuka impaka ibihugu bitandukanye ugenda uvuga uko rivuga butumwa sinabyizumvishaga mu byukuri njewe ndibuka narinze ndangiza kaminuza nubwo ngo mfate microphone mbwirize yari intambara kuri je nti byari byoroshe ariko no abantu twahura n'abantu basenga akavuga ngo wewe turakubonye wuririnde indege usha hirya no hino uko rivuga butumwa ariko sinabivyumvisha ko ari byo ariko muzo kuri navuga ngo uwo muhamagaro naje kubutangira aho ngere hano muri Kenya kuko ndibuka kuko twese hano turapagasa nagaza ngenda ncuruza ibitenge ariko kuko ncuruza ibitenge kumva hari ikintu kiri mu mutima wanje kimbwira ngo kinyongorera kambwira ngo wewe uzamishonari nzi ariko nagaza ngenda uzamishonari ndetse hari sengesho rwasenga nije yine niherere kavuga ngo mana ndashaka kuba missionnaire kandi nubwo uzantuma mu bihugu by'abarabu hari abatemera ubutumwa nzemera mfe nzira ubutumwa kandi ngari senga nta sante mafite kari senga nije yine ubwo umuntu ikintu usenga uri wenyine ataravuga ngo ni mu bantu nta bintu z'amasantima nabisengaga bivye ku mutima kuko byarabaye ngo ayo minsi kuko cyasengesho rwasenze mu minsi mike kuko nari barizwaga mu sengero rwa Grace Tabenako mbona baransenge basengera nka pasiya missionnaire ariko amaze kunsengera nafashe igihe kigira nk'icy'umweru inje amasaha gusengera ndava ngo se ibintu uko nabikora ari nk'imikino ese ko basengeye ibintu zabishobora gute naragiye nja gusenga amasaha ine imana inyemerera kuko ari umuhamagaro impamagaye naraje natanga ivagwa butumwa iza nibwo ko twatangiriye ahangaha cyaga cya corona nyinshi ahanganya amavira twamaze amezi atatu so tubwiriza hano nyamavira abantu benshi barabizi twari tubana n'abagabo b'abapaseri b'abakeje babiri n'undi mugabo ngo witwa ngo ni Yose Gafirira turabwiriza amezi atatu nti byarangiye aho ngaho byararangiye ndagenda nkaja kubwiriza bamaye bari bacakora ariyo bita bamaye babo mu Rwanda nti byarangiriye aho ngaho narakomeje kubwiriza indaya abantu baza akabareka
kanyamavira hakurya gucyara ahantu habindaya nagiye kwabwiza inshuro zigera kuri 3 nakoze ivuga butumwa muri za 3 nabwirije ba makanga hari ya masimba nagiye hafi and muntara nagiye ahantu ngo ni iminsi ishize naragiye ahantu mu ngone la gorete ya donyo abanyakenya barampamagaye kuko twari twaramenyeye mu bitenge icuruzo bitenge numva arampamagaye ya pasteli sanga ba bateguye crusade ikomeye hanze kandi bandi yazaniyegereza kiyegereza mu ndokomeye uravanga ngo muzu kuri dufite mu pasteli umuzayiba uvuye muri Zaire ngo niyo mvuga ko twa na dukoresha isoko yari yuzuye abantu bari bazengurutse mu byukuri uwo munsi naje numusha ubwoba nabona buryo abantu bahagaze ngo nje barindiriye uvuga ubutumwa nkumva ngize nk'ubwoba ariko kurya Paul yaravuze ngo dushoboza zose na Kristo ujudi imbaraga ibi by'Imana ntabwo ariko tubikora ni Imana ituyobora kuko inza ni kuwo munsi rafashe mikoro ngo ndangire kuvuga numva ko hari izindi mbaraga zizaho kandi namangoresha igiswahili ariko ibyo navuze naje iyo mbitekereje mba numva ko ari umwuka warahonde unkoresha kuko sije waruhakora numwuka waruhakoresha kandi habe na po ndibuka bigishwa batangira kuvuga ivuga butumwa Yesu yaravuze ngo nzazana umwuka w'Imana niba uzabashoboza umwuka w'Imana niba uzabakoresha si mwebwe si ubutyoza bwanyu mwibuke ba Petero bari barakure ku nyanja ya Galilaya barabarose ntibari babise ariko amaze kwakira imbaraga z'Imana barahagutse barahamya bakava guse abagabo ko tubazi simvuze ntibize aya magambo ko twumva akomeye ko twumva hamwe ibintu bikomeye ariko n'uwundi muntu n'umwuka wari urimo wari wafashaga rero naje zose nkora si jewe n'umwuka w'Imana ufasha ni ushoboza yes urakoze nsubiye inyuma gatoya uvuze ko wabwiye ubwiriza muri za 3 wabwirije indaya wabwirije za chokora ese muri abo bose wagiye ubwiriza n'igihe wabwirije cyose byibuze hari abantu wavuga ngo umubare uyu n'uyu kuva natangira kubwiriza hari bemeye bakakira gakiza tukaba urakoze cyane mu by'ukuri si nshobora kupresiza mvuga ngo umubare n'uyu wakijijwe ariko hari abakijijwe hari abakijijwe ndetse hari bamwe nahaye na bibiliya hari bamwe batuye nk'abapfukamisha ngabasengera hari umwe waje cokora nazanye muzabe waje mu rugo ndamugaburira umare kumugaburira arapfukama aratura ndamusengera muheza na bibiliya akavuga ngo nubwo ukijijwe genda uzakomeza mu yandi matoro yandi ntababashe kuza kusengera iwacu aho nsengera ariko benshi barakijijwe baratuye barihana gusa ntamubare nzi ngo ntamubare w'abantu bangana gutya buriya se uwo nguwo nti wasanga wenda ibyo ngizo byaratewe no kuba wenda yari ashonje kimara kumugaburira ntabwo ari ubwa mbere twari tubonanye ubwo twabonanye kugira umunsi mupfukamisha akatura mu rugo iwanje si wo munsi twari tubonanye karenze nka kabiri ubwo bwari rwa gatatu ni ukuvuga ngo hari ubwo twahuye ntacu namuhaye ndamubwiye amagambo gusa ni ukuvuga ngo aho ngaho nubwo yaje kubikora yabonye urukundo namwerese namuzanye nkamwinjizamo wanje nkamuhegaburira kamuheza imyenda kamuheza niyo bibiliya ariko si ukuvuga ngo nicyo bwa mbere twari tukibonana nawe bwari ku bwa gatatu yego okay none se uvuze ko ugenda ubwiriza muri ubwo buryo kandi abantu bagiye babyumva ni izihe mbogamizi ugenda uhura nazo muri urwo rugendo rwa rw'ubumisiyoneri urakoze cyane cyo ni ikibazo cyiza urabona isi ya none ishingiye kuri entere ishingiye ku nyungu buriya kugira ngo ugende usange umuntu utangire kumuganiriza kandi noneho nivuga ko hano muri Kenya ibintu byose uzorebe hano abantu babwiriza mu modoka arabwiriza ariko agasozeza ku mafaranga hasaba amafaranga uzana amafaranga mutangiza sadaka ni ukuvuga ngo abantu bose ikintu cy'ahantu bagishyize mu mafaranga hari igihe ugenda kuganiriza umuntu akavuga ngo uzana ifaranga hano hoje tugenda ahantu ngurira icyayi agasaba ikiguzi rero kugira ngo umuntu akwemerere nuko mwicara ukagura icyayi ugatangira kumuganiriza akabona uko hari ikintu babanje kumuheza nubwo muje guhuza nyuma ariko byanga bwa mbere abanza kugusaba ikiguzi aravuga ngo wabaza ukangurira icyayi cyangwa wazana amafaranga make yavuze nkemera ngo ikiganiro usanga cyane cyane imbogamizi mvura nabyo ni imbogamizi bijyanye n'ubushobozi ubushobozi urakoze cyane none se ubundi busanzwe ubikora gute hari aba sponsor dufite mu bikorana ku buryo tuvuge ku rugero ndabizi hano no kugera byibuze usange ba mayibo hariya utangira ubaganeza cyangwa utangira nuko abarakano hari akantu wakoze akajeste gato wakoze kugira ngo waguhe uwo mwanya ugira muganire ubikora gute n'umufuka wawe cyangwa byibuze hari abandi bagufasha kugira ngo ubwo butumwa ububageze
urakoze cyane ku kibazo cyiza ubajije mu byukuri ikintu cyose ndibuka habe na Yesu abwira abigishwa bibera ababwiye ngo mugende ntimwitwaza uruhago ababwira ngo igihe muzoja mwivuga butumwa ni mugende ntimwitwaza uruhago burya iyo uja gukora igikorwa cy'ivuga butumwa nta gushira ifaranga imbere n'ubwo navuze gutyo iki kintu cya mbere n'umuhamagaro n'ukwemerwa ngo kwagenda ibindi biza bikugana nuko abena Yesu yaravuze ngo jamuri imana ko rivuga ngo manze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi muzabazongererwa rero natwe dutangira twatangiye duhagurutse ndacu turanye twitwaje nk'abena duke twumufuko noneho yabigusabuka muheza n'imari ryo jana kemera mu kaganira byagezaho no mu rugo nk'aba bamayibobo narageze mu rugo nteka ibiryo nteka umuceri nteka ibirayi ndagenda ija kuri tele ndabasanga ndabagaburira ngumare kwagaburira nkabakoresha ikiganiro aho bari bari bagira kandi cyabo bitaga ngo ni muri base bari bagira abantu babakunda kuba muri base yes no no ngate kuko maze aho bari nkagenda ngateka nkagenda nkabagaburira ngumare kwagaburira tukagakorana ikiganiro nabo nuko niko nabigenzaga yego okay urakoze cyane uri gukomeza wibanda twagiraga uko twagiraho cyese ukora wenyine cyangwa mukora muri team kwabanje gukorana nk'itimu twakoranye nk'itimu y'abantu bagera ngo kwicumi ariko bagenda bacika intege bagenda bacika intege ariko kuko nyine burya abantu benshi hari abantu babona ibintu bitangira bakaba bavyirukira ariko uyu murimo dukora ntubaworoshe usavuze kuko ubugira ubuzima usavuze kuko uwitanga ubanze ukiyanga Yesu yaravuze ngo ushaka kongurikira ngo abanze yiyange yikorera umusaraba wanjye akurikire rero muzukuri benshi bagiye bacika intege segaraje nyine ariko tukiri kumwe twari dufite imbaraga ariko bigeraho segaraje nyine ndetse kugeza igihe hari undi buka ndashimira cyane umukobwa umwe wari uvuye muri Amerika yakurikiye cyano yacu dufite cyano yitwa ngo ni Disciples International Ministries of Disciples of Christ International Ministries abonye bihaca arafashwa cyane adutera inkunga ntabwo ari amafaranga ari udufaranga dukeya turagenda nk'aba mayobo tubasha kubagurira amandazi na za soda turabaheza baramwa ndasaba ndashimira cyane abandi bagabo ba Kenya barimo na chairmani Munyantore yigeze kuduhuza n'umugabo umwe w'umunyakenya ndetse nabo baterwa inkunga n'umuzungu ambaza bibiliya nabashe kugera hari amasimba hari benshi twaganiriye nabo mbaganiza ijambo ry'Imana barafashwa baheza izo za bibiliya ndetse hari n'abana b'abanyeshuri aba ngaba barangije za primaire bashaka kuja za secondaire hari ukuntu baja bagenda babaka za bibiliya nabahaye za bibiliya zari bibiliya z'icyongereza bahaheza za bibiliya zikabafasha cyane ibyo twarabikoze okay uvuze ko mwatangiye muri nk'abantu icumi bagenda bavamo bacika intege ese wowe ni irihe banga cyangwa se ni ikihe kintu kikumotiva kiguha imbaraga wenda zituma udacika intege we kugeza n'uyu munsi ukavuga ibikomeje yego nta kindi ni umuhamagaro umuhamagaro iwo ugushora habe mu rupfu umuhamagaro utuma usohoka mu mvura umuhamagaro bituma uva usohoka ku izuba ugakora rero no ku izuba Paul yaravuze ngo nize gukora ndi mu bisaze niga gukora n'igihe ndi mu bidafatika n'igihe ndi muri kawo ni ukuvuga ngo umuhamagaro ukujana ugushana ahantu n'ahantu hadashoboka ahantu h'ibibazoho ingorane nta kindi cyatuma imbagarara ni umuhamagaro Imana yampamagaye kuko umuhamagaro ni ubuzima nibwo buzima bwaje yewe ni ukuvuga ngo ikintu kingize njewe ikintu kingize njewe ni umuhamagaro umuhamagaro niwo utuma ntananirwa kuko hari igihe ncika intege nkagenda nanirwa ariko nibuka kuko Imana yampamagaye nibuka kuko hari icyo Imana impamagariye kumva mpavugaze nkema kuva nabikora ibyo nkora kubera umuhamagaro Imana yampamagaye okay uranyemerera nkomeze nkwite pasiteri yego ni wende pa di pasiteri ya pasta no bishatse kuvuga ko ba bantu icumi mwatangizanyije icyatumye bananirwa nuko uwo muhamagaro ntawo bari bafite mu byukuri simvuga ko batari bafite bose ariko bananiye kuhagararamo neza baraguye muri make abandi baguye kuko nakubwiye ko imihamagaro za minisiteri ari zitanu hari uyu muntu uje amuvuga butumwa wendiwe akazi kibara ubudiyakoni wabyumvishije hari umuntu aje amwivuga batuma nk'ibya missionary dukora iwe wenda ari pasteur mu rusengero kuba hari ku rusengero yicaraye nani cyangwa umuntu akaje amwivuga batumwa iwe ari umwarimu akazi kiwe arahawe gufata icyaka kigisha umwarimu wa tuvuga ntabwo ari uriya mwarimu mu rusengero z'irasengero z'iwacu ni umwarimu
wizi kwigisha teoloji ufata cya kitabo rakigisha abantu akabigisha ijambo ry'Imana umwigisha w'ijambo ry'Imana wenda bari barabigiyemo umuhamagara wabo atari uwivuga butumwa bituma bananirwa kandi nico kintu gikomeye n'ukuba ngo kintu gikomeye mu buzima no gutahura umuhamagaro wawe kandi umuhamagaro ntabwo ari umuhamagaro umunyamakuru nk'ibikora waba ari umuhamagaro doctor waba ari umuhamagaro umusirikare yaba ari umuhamagaro no kuvuga ngo umukinyi mupira yiwaba ari umuhamagaro umuhamagaro ntabwo ari abenshi bavuga umuhamagaro hagira ngo none nibira bintu zo mu rusengero umuhamagaro ikintu ukora ukumva gikuza kwa rukundo aho ni umuhamagaro wawe kandi wagikora neza mwibuke ndibuka hari umukinyi witwa ngo ni Kaka yigiye gukinira Real Madrid ndetse yakiriye na ndibuka n'indi kipe akigiye mu Tariyani yari umuntu bagaza ngo itabona pastor yabikoraga neza kandi ari umukinyi abantu benshi bakora ibintu z'amakonfiyo babona karakina bira z'amafilime bakavuga ngo haguye ariko hari yakina biriya ariko hari afite kuzahaza kuzatuma kuzahagarura intama nyinshi ziba zizimiye irivugwa tuma ngora ni biyesini ryiza ariko ahuri wahahesherereza Imana icyubahiro wahakorera umurimo mwiza kugira ngo abantu benshi nibabona ibyo ukora bahere bashyira izina ry'Imana hejuru kubera imirimo myiza ugenda ukorera aho ngaho ukorera muri icyo kibanza ukorera Okay, pastor watangizanyije n'ijambo rivuga ngo Yesu yaravuze ngo ni mugende mugende mubwiriza abantu ubutumwa bwiza ariko mu by'ukuri iyo usubije amaso nyuma ukareba twebwe insengero zacu z'abanyamurenge hano ntago dukunda gukora ibyo bintu byo kuvuga ivuga butumwa hanze kandi wambwiye ko uri pasiteri wenda wasanga no ku rusengero rwanyu wenda mutabikora ese ni iyihe mpamvu ituma mutabikora ugasanga wenda ba bantu bakijwe ni bamwe nibo bahorana amaho ngaho ntibakeneye kuzana abandi bantu yewe reka mvuge ko ni nk'igitangaza kubona umuntu ahagurutse akavuga ngo ndihanye na Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza ni nk'aho twese tubibamo twabivukiyemo abandi tubisaziyemo ni iyihe mpamvu ituma ibyo bintu bidakunze kuba mu madini yacu ndaguha urugero rutoya ubundi ndi umunyeshuri niga teoloji ndarangije niga ku ishuri bita ngo ni wibi na ni wibi ndasanga urangije nsigaranye isomo rimwe ni nk'aho ndangije ni nk'aho nabivuga nakubwiye ngo ndi umunyeshuri wa teoloji ariko ndarangije asigaye isomo rimwe ni nk'aho ndangije teoloji umunsi umwe umwarimu yaratubajije yaratubwiye ngo kubera iki cyane tureba abantu bamwe inzoga ko ari bo bakora ibyaha tukareba inzoga akaba ari twitwa ibyaha aduha urugero aratubwira ngo ngiye kubabaza ikibazo ubunyine mu gitondo niyo mukivi wanyu mago tuhure hano ku ishuri kandi hari ijambo Yesu iriya jambo natangije yavuga ngo yaravuga ngo nimugende muhindure abantu kwabigisha abanje arabura ngo ibyo ari bose ndabizi ko mwateze amabisi mwateze za matatu muza hano ku ishuri aravuga ngo abantu mwicaye kuri sindaraza ninde wabasha kugira uwo umuntu umwe byibura yabwirije ubutumwa twese ntababonetse waje gusubiza icyo gisubizo ntababwirije mu cyo gitondo aravuga ngo icyo nashoboye icyaha nima Yesu yaravuze ngo nimukore iki hakaba nta n'umwe wabikoze ni ukuvuga ngo mwaciye inyuma y'itegeko y'ibyo Yesu yategetse aravuga ngo iyo mureba bariya bamwe izo bamureba bakora ibyaha rero na benshi batatira kiriya gihango cyangwa batagendera muri ya mabwiriza Yesu yabasigiye hari nabo mwakoshe ni ukuvuga ngo iyo ubona abantu turi hari amasengero gusa ntituvuga ubutumwa ntabwo tuba tubikora neza ni ukuvuga ngo hariya urabona mu matorero yacu habe n'ejo ejo hariya muri Horebu nzi ko hari umuvuga watuma basengeye ariko uzabona nyuma kumusengera uzabona aho barwanira hariya gatuti ngo bamuheze mikoro ngo babwirize oro si byo hano hanze hari abantu babapfa barimbuka twakagombye gusohoka tukabwiriza abantu kandi iyo badusohotse tukabwiriza abantu benshi bari mwinshi twatwakira abantu bihana ariko kurwanira hariya mu matorero nicyo uko usanga ahaba amatiko reka ngo uheze urugero rutoya Yesu amaze guhamagara intumwa hari Yerusalemu bari abayuda bashatse ko ubutumwa bugenda gusa bakaguma hari Yerusalemu ba Petero bashatse na ba Yakobo ba James na bariya ba Yohana bashatse ko ubutumwa bukomeza bukaguma hari Yerusalemu ariko ngo uburyo bwagaragaraga mu by'ukuri ubutumwa ntibwagaragara hirya no hino bari aho gusa bari gukonsantere gusa Yerusalemu ariko byabaye ngombwa kuko Imana yemera kwitoteza hariza rikababaho bakemera bagatatana nicyo gihe ba Filipo bazabereka i Samariya bagatangira bakavuga ubutumwa bwiza rero iyo ubona dutatanye cyangwa se duhuje turi hano mu matorero yacu twigomeye hano mu matorero yacu ntabwo si byiza
icyiza nuko twova mu matorero tukaje kuvuga ivuga butumwa hano iruhande uzasanga kibera cy'urusengero nigeze ngendigeje kubwiriza indaye hariya pasanga urusengero nyishyira na paseri waho kuko nawe banje kugenda kuvuga ivuga butumwa ariko mbagere ngiye kubwiriza zira ndaye ndatinya umba rebe munsi wa mbere ndatinya pekera muri urwo rusengero yari umupasteri w'umunyaka igenda amuganiriza ndamwese uko mbona urusengero rwawe rufatanye n'indaya wakoze iki kugira ngo ubabwirize indaya agenda ambwira ibyo agiye akora ariko mbona sitosha bwa mbere nagenda atinya bwa kabiri ndamasha ndagenda ndababwiriza rero amatorero menshi usiga usanga bishakira ibintu by'inyungu ugashaka ugasanga niba abarezwa afite abakristo 500 ugasanga kenshi bibanze ku nyungu ariko ntibahagarara kuri rekomandasiyo Yesu yadusigiye ngo bagende babwirize ubutumwa bari abantu bazimiye babagarure izina ntabazimiye bazigarure Yesu yaravuze ngo nasize intama 99 ija gushaka imwe yarizimiye rero igituma ubona abantu benshi bigomangira hari mu masengero baguma hari amasengero benshi bishakira inyungu n'ibyubahiro ariko iyo haba hari abavuga butumwa nyako iyo bari bafite misiyo nyako ivuga butumwa baba barasohotse bagenda hanze kuko Yesu yarabikoze yagaze ava mu mudugudu umwe akaja mu wundi habe na Petero modere naje ku Petero Paul modere muvuga butumwa nyawo apostle nyawo yagiye ava ahantu aja za Korinto aja za Itasalonika ahava aja za Beloya ahava aja mu mudugudu itandukanye avuga ubutumwa ji Roma muvuga butumwa butandukanye ariko twebwe ugasanga turahantu mu masengero yacu muzi kuri ngito kibazo barambaje ngisubiza neza je navuga ngo nibyubahiro no gushaka inyungu nicyo ngicyo kitwica cyane okay icyo nicyo kitwica noneho mu pastor mugenzi wabo bandi we ba pastor ba bishop nabandi ni yihe ni ubuhe butumwa waba byanza bikunze wenda hari abazareba kino kiganiro kandi koko ibyo uvuga ni ukuri ni nkihe nama wowe wababwira inama nabaha ntayindi ntayindi inama nabaha no gusoka hanze Yesu yaravuze ngo ni mugende muvuga ubutumwa muhindura abantu kuba bigishwa banje mubabatiza mu izina ry'umwana ry'umwuka wera n'irya data niyo rekomandasiyo ndako gutatira ndaguca ku Rwanda no gusohoka kuko icyo gice barakize baragisoma baragisoma ariko ntibagikurikiza kandi iyo ni rekomandasiyo ikomeye habe ijambo ry'Imana ravuga ngo abahinduriye benshi kuba bakiranutse ngo bazaka nk'inyenyeri ni Danyeli ndarangwa yivuze rero mu by'ukuri abantu nibasohoke tuvuga ubutumwa habe n'intumwa ese intumwa kiyo zidasohoka ngo zivuge ubutumwa twe turi hano Kayole hano Nyamavira ubutumwa nk'aya magambo mpamabwira ntituba tubizi tuba tukiri mu mwijima ariko kubera ko basohotse bakavuga niyo mpamvu akagakiza uyu muco watumurikiye niyo mpamvu natwe bituba tubikora kuko barasohotse benshi baremera barabizira barapfa bapfurupfu rubi kubera kugira ngo izina rya Kristo rikomeze ryamamare ubwami bw'Imana bukomeze bwamamare rero nibasohoke nabo nibabikore nibariho mu matorero yabo yego okay urakoze cyane n'ukure ndumva ikiganiro kiribuze kirimo kugenda neza cyane hanyuma se reka ngaruke kuri rya jambo inyuma ese iyo wagendaga ugana bari abantu bigurisha cyangwa se zirandaye uje kubabwira ijambo ry'Imana yego sibyo ni ubundi bakwakiraga gute bagufataga gute hariya kugira ngo ubegere basange bisaba strategy nta gupfa kugenda ni ukuvuga ngo uburyo nagiye naragiye nishyira mu kabari aho baba hafi mpamagara umwe kumuhamagara iwe yari azi ko ngiye kumugura tuje ahantu muri loge tukora gukora nyine biriya babifuza ariko ashitse ngura soda ndamubwira ngo hamagara mugenzi wawe wamukuye ari ahanze imijiza mu kabari imijiza ahantu nyine bagurisha za soda araza ngura soda ndavuga ngo kibihamagara nura mugenzi wawe namugurire baraza baje izani kuba munsi yazaganiriza nk'abantu bagera kuri 6 ariko muzi ukuri na iburya kuri uganira ni kwa kunira kubwiye ngo hari igihe ushobozi bafite bari bari ngombwa kubera ko nari naguze soda amagambo yose nabaje kubaganiriza bayateza amatwi kuko narabaganirije ndababwira ngo nje ngiye kuganira namwe kandi ngiye kuganira namwe byamuri icyatumye nza nkabareba nuko mbafite urukundo nuko nabagira impuhwe ngiye kugenze nka musaza wanyu namwe mumere nk'abashiki banje tuganire nibere ku rukundo wenda si kenshi uzosanga abantu babaganiriza bene ubwo buryo muri iyo hariho noneho turabona ko bari abantu baba bari hariye baba bategereje baba bategereje kamizite ko ari akazi noneho wowe uraje utangiye kubabwira ibindi bintu reaction yabo uburyo bari bameze n'uburyo wabyakira ni ibintu byari bimeze gute muzi ukuri
iyo uje kuganiriza bariya ntuhita ubabwira ijambo ry'Imana ubanza kubereka gusuko musangira wimbishije uko wabonye umushuko wagura wagasagira soda mwabishuti nicyo ariko ijambo ry'Imana uja kurivuga nyuma cyane no iyo amaze kubohokaho wumbishuko wa Efuri bumva ko bakubwira cyo kubwira icyantangaje hari bamwe barushe kubera ko mara kumva kubohokaho harambi bintu bagiye bambwira bikomeye bamwe barambwiye ngo reka tubwire muvandimwe mubona tuteze hari amukagira ngo none no gushaka abagabo ariko benshi reka tugweze urugero kabenshi muri bamwe hari bamwe tuba twarabyariye iwacu turi nk'abakobwa umuryango ukaguta none ubwira ngo ubone icureresha wa mwana ukakibura ugasa nk'uwiyahura ariko atari ukuvuga ngo ni ugukunda ubusambanyi ni ugukunda abagabo ariko ni ubushobozi kubura ubushobozi bukene mu dusukuma tukajya gukora birabona dukora kuko hari siti kubesha hari benshi babikora kubera nyine babigize ingeso ariko akaba n'abandi kubera ubushobozi bituma twiroha muri izo ngizo kandi naje nje kubaganiriza narababwiye ngo nubwo twicaye ahangaha habe n'umwe mu ndabuza mbona umukiriya akaza akabasohora muzoza mbareka umwe agenda asohoke ariko abasigaye tuganira mbamereka ko ari ndifurime ntacu mbabangamiyeho iyo uje kubwira umuntu ukamubwira ngo ntukore iki ngwa uragenda ukabanza ukamubwira ko ibizo arimo ntumwereke ububi bwabyo uje kumwereka ububi bwabyo mwarageze iriya kure hanyuma nono yamara kwiyumvamo yamara kora kuri inshuti yamara kubwira ko ibyo uhamubwira bifite umurongo wenyine akagenda atahura ikibi ariko ndiwamuja kubuza ubuse wa mbere ngo kumwe inzoga ni icyaha usamara n'icyaha banza umubwire umuganiriza nk'inshuti umuganiriza ubuzima busanzwe mwereka urukundo none uzoza ugenda umwereka ububi bw'icyo kintu mu buryo butaziguye mu buryo nandi cyane buryo buri indirect ariko iyo uvuga mubwira ngo reka inzoga reka itabi iyo si ivuga butumwa banza wiyegereza umuntu umwereka urukundo umwereka ubugwaneza hanyuma arakubohokaho akabona uburyo ubuzima ndetse akatangira kwiga ubuzima we wayemo we wamwigisha akabona koko uyu muntu dore ko abayeho neza kundusha kandi atazamwe inzoga nje nagira gute ngo nige bira buzima bwiwe nuko niko ivuga ko tubona strategique ni ukuvuga ngo ibi bintu mbere yo kunabijamo ni ibintu wabanje kwiga warabyize mu by'ukuri nabanje gukora amahugurwa atandukanye nabanje gukora utuntu tw'amahirwe atandukanye ariko noneho ni cyiza nagiye no ku ishuri rya teoloji imbere yaho ntabwo nari nzi cyane kuko amahugurwa bene make ariko noneho ubungubu ndakubwiye ko ni umunyeshuri wa teoloji nagiye kuri teoloji ubu ndangije teoloji ni ukuvuga ngo ubungubu nize isomo rya misiyoloji ibintu byose bivuga ko tuma ndabizi nagiye no muri pratique twakoze icyumweru cyose turi kuri tere kandi icyo gihe iyo hakijwe na benshi noneho mbona n'abantu bafite experience n'abarimu bacu babikora babitwigisha kagenda iruhande rwabo nkareba ibyo bakora uburyo babwiriza kuri tere birafasha cyane kuko rero mbikora ariko noneho umunsi twaza dukora n'abarimu noneho kuva umwarimu uri yabikora kabona n'abandi bafite experience kundusha baba babikora birafasha cyane yego wabasha kubinjiramo bakorera soda arabaganiriza umunsi wa kabiri ni uko nabikoze umunsi wa kabiri mbikora gutyo umunsi wa gatatu noneho nagiye nshaka ubufasha ngenda ashaka ufura umvaye ifu umvaye umuceri ndetse twari twagiye turi nk'abangahe umunsi wa gatatu ajyanye n'abandi nk'abangahe turagenda ngo tubashike turabaganiriza ijambo ry'imana baratwitabira baritaba noneho igihe tugiye kubahereza bwa bufasha gusa imbogamizi twaje guhura nayo hariho umuntu wari nyiri loje aho iyo loje niba agaza gukora imirimo yabo ntiyabyifuzaga kuko yari ahabona ko tugiye kubavana hariya bahora hariya mu bubata bwa satani tubwiye kubajana mu muco bagiye kwemera kirisito agira ishari none twari twavuze kuko dufasha abantu 15 ariko noneho ahita aca inyuma ruhinga azana abantu benshi indaya nyinshi ubufasha twari twabageneye 15 haza benshi kubera dutangiye kubaheza ibiryo kubagaburira ibiryo ahita yamenera abandi basa nk'ababisahuye ntitwabitanga kuko twari dukeneye kubitanga barabisahuranwa dusa nk'aho bisa nk'ibirangiye nabi ntibyagenda nk'uko tubyifuza ariko cyane bohejwe na wa muntu nyiri maloje ari waboheje kuko yazabona ko isoko rigiye kumugenda abikora muri ubwo buryo butari bwiza yego ok ntacyo ndagaruka kuri cya kibazo n'ubu ndi nari nakubajije mbere yego wowe wavuze ko ukibikomeje nubwo buzima bwanjye nibwo buzima bwawe kandi nawe umuhamagaro wawe none mu by'ukuri nari nakubajije ngo si imbogamizi uhura nayo ni iki imbogamizi nayikubwiye kuva na mbere kose ni ubushobozi turi mu mujyi wa Nairobi umujyi ukomeye uzwi muri Afurika rero igikorwa cyose wakwerekezaho
ibitekerezo n'amaboko biba bisabye ubushobozi bisabye ubushobozi kuko niyo mvuga hano nguje turuzi ngo bose nakubwiye ngo mperutse nico gikorwa mperutse gukora cyahanyuma ni muri uko kwezi nyine gushise ijadonyo abari bantegurije abanyakenya na siteze imodoka gatatu kugira ngo ngereyo navuye hano ja mu mugi ndasora ndateganja gikuyu ndasora ndatega ijahande ngo hanagwa la nani ngo itwa ngo ni donyo urumva ko hari asabye ubushobozi rero nta gikorwa na kimwe ukora udafite ubushobozi rero nukuvuga ngo icyivuzo cyanze mba mvuga ngo mana nongorera ubushobozi kuko uko mbonye ubushobozi ni nako bindushaho ari n'umukozi w'Imana wivuze niba atari Salomo cyangwa David yaravuze ngo tukampe bikeya bitazatuma niba ngatukisha izina ryawe kandi ngo tukampe byinshi bisaze bitazatuma nirara nk'avanwe simana niki nukuvuga ngo habasabye balance yego ariko rero igikorwa cyose dukora haba ari amatorero yacu urabibona kugira ngo yubake cyabonye ko hasaba ubushobozi kuko haba amafaranga bakubaka n'ibikorwa byose dukora ni abasaba ubushobozi mu by'ukuri naje mbonye ubushobozi nicyo mbasenga Imana nicyo cyifuza mbarasenga Imana nkavuga ngo kicyampe ubushobozi hari ibintu bimwe nagiye ntanzira ntarangije kuko bikwiriye kubera kubura ubushobozi kaba ari nka hariyo nk'aba bacakora kubera ubushobozi bararashe baravuga ngo ngo zoshaka kubyo maremere itore inariteraniro ngo sibura mu gitondo zoja kubakorera shereza amateraniro ya mu gitondo mbone kujiwa aho zengera kandi ariko akashaka ngo byibura uko zo zambageraho harakantu zo barabateguriye kubagaburira kubaheza cyayo cyo kumwa izo ngizo aho kubera ubushobozi bigenda binanira genda cyika indege icyifuzo cyawe kikaba iki mu byukuri kuko byanze bikunze hano turarebwa n'abantu benshi yego kandi mu byukuri muri abantu benshi hari abafite umutima nk'uwo wawe wo gufasha ivuga butumwa rya nyaryo ridafite ikindi kintu rishingiyeho hari abashobora kureba kene kiganiro wenda bakagushaka wenda nibiza kudukundira ureke tuza gushyiraho nimero wenda yawe yego aboza kubona ikiganiro bakumva ko wenda aricyo bagusupportingaho baza guhamagara nibyo nari nkubaje ati se wowe icyifuzo cyawe cyangwa se intego yawe wenda wumva wifuza kugeraho ni iyi murakoze cyane hari abantu inzi bafite inshingano cyangwa se bafite ibikorwa imishinga cyangwa amaorganisme cyangwa amaprojekta ashinzwe gusa gutanga gupromoting ivuga butumwa acana cyabo nibwo bavuga abadutegera mu byukuri twavuga ngo batere inkunga badufashe ntabwo tuba dusaba amafaranga yacu yo kurya batere inkunga kuko hano hanze hari abantu bahagurutse ku ivuga butumwa ariko ubushobozi bukagenda babera imbogamizi rero twavuga ngo abavyumva bumvira ijwi ryacu twabasaba kugira icyo bafasha cyane yaba ari umwenda imyenda yaba ari amafaranga yaba ari inkweto yaba ari ibitekerezo yaba ari amasengesho rwose inkunga yabo turayikeneye kuko hari abantu babyitangiye hari abantu babikora rero bagira neza mwumva ijwi ryacu bagira neza mukurikirana ibikorwa dukora mwagira icyo mufasha kandi ni ugukomeza kuzamura ubwami bw'Imana habe na Yesu ubwiwe nubwo yari umwana w'Imana yari afite byose ariko hari abantu bagiye bamufasha abe mwibuke abe n'uwamushinguye yari umugabo w'umuherwe witwaga ngo ni Yosefu niwe wamushinguye kandi mwibuke hari umunsi ubwo yageze mu butayu abona abantu bamukurikiye ari benshi ngo arebe uko abagira arakura ariko abasha gutubura ariko nubwo yari afite ubwo bushobozi yiyambagaza abantu hari aho yagera bakiyambaza abantu bakazana amafaranga nk'ibigaragaza Yuda uriya Isikariyoti uriya bamugambaniye yari warumubitse uruhago wumva ngo yari minisiteri ikora isabye finanse rero natwe izo dukora bisabye finanse bisabye amafaranga cyo gituma tuyashaka tuyakeneye kuri wewe ufite umutima w'ubufasha murakoze cyane yes barabyumva badukurikiye ntago ari amafaranga gusa avuze havuzemo imyenda ushobora kuba ufite imyenda ushobora kuba ufite inkweto ushobora kuba ufite ibyo kurya imiceri amafu n'ibindi mu by'ukuri wabitanga kugira ngo iki gikorwa kigende neza hanyuma ikindi kibazo nagira ngo nkubaza se irivuga butumwa ukora ry'umumisiyoneri ubukora mu izina ry'itorero uyoboye cyangwa ubikora ku giti cyawe murakoze cyane mu by'ukuri nje nabarizwaga muri Grace nibo basengeye nka pasta missionary ariko tuje gutandukana nabo mbarirwa mu itorero rya Mahanayimu ni ukuvuga ngo izo nkora ubunyere byo mu mishoneri mbikora ku giti cyanje
no muhamagaro wanje ntabwo birashika hari igitorero rifata ubufasha rikakuvuga ngo turagufashe tugutumye mu gihugu cy'u Burundi kuja kuvuga ivuga butumwa cyangwa turagufashe tugutumye mu gihugu cya Somalia kuja kuvuga ibutumwa cyangwa turagufashe tugutumye mu gihugu cya Libya kuja kuvuga gukora yo umishoneri kuvuga gukora ivuga butumwa njewe kuri none nkora ku giti cyanje ndikoresha no muhamagaro wanje tatorero rimfite ubushobozi no kuvuga ngo mbarizwa muri iyo torero ariko imirimo nkora nikora atari kuvuga ngo mba natubwe ni torero yego okay birasobanutse noneho ukora wenyine nta team cyangwa se nta oya ngo ubunyine nkora nje nyine nta team kuko nakubwiye ngo twatangiye turi team ariko bagenda bananirwa ariko jewe ndakomeza ngenda mbikora urakoze cyane kadukomeza tugushimire mu byukuri kuba witanze ukaduha ukaduha iki kiganiro imana igumugisha kandi niryo yerekwa ryawe ni yerekwa ryiza cyane nkuko watangiye bivuga ni uri muri ministeri ya Yesu yasizatanze avuga ko abantu basoke baje kuvuga ivuga butumwa njye ikintu nasigayeho nabonye kandi gikomeye nk'imbogamizi ni ukubwiriza abantu hanyuma ugasa n'usize n'ubundi ntaho basize ese iyo babwirije akagiramo bakizwa kuki utabazana ku rusengero urakoze cyane icyo ni ikibazo cyiza kandi nanje mpora nibaza hari igihe mva hano wenda nkabikorera nk'ahantu mvuye hano muri Nyamavira nkagenda nkabikora muri quartier runaka yindi hagira bakizwa buriya nicyo udakubwiye ngo ubushobozi nabwo ni imbogamizi kurya hari umubwira ngo aze mu rusengero usengeramo ukubona ntahabyumva akabwiye tuvuga ngo genda mu rusengero rukwegereye egera urusengero kwegereye umushumba kwegereye niba hari urusengero ruri ahangaha ukamubwira ngo genda ku rusengero runaka ariko ibyiza bakagombye bakaza hano urusengero iwacu ariko mu by'ukuri ntibabyemera benshi ntibabyemera kandi abantu tubwiriza benshi ari n'ikintu kimwe gikomeye abantu ubu nabo basa bareba n'amashusho hari igihe babibona akabona turi mwene wabo mu Kenya kuko iyo bavuga baranakubona bakabona turi mwene wabo mu Kenya bakavuga ngo benshi baba bazi nk'abantu bari hano hari benshi bagiye babimbwira bakambwira ngo aya masengero yanyu y'abakongo iyo duca ku ruhande menshi twumva akoresha ururimi rw'igikongo ese ntituzi iwanyu muzakoresha igiswahili ko tugenda duca amasengero yabo twaca ku ruhande twumva ko murakoresha igikongo bamwe bakambwira izo mbogamizi benshi bagenda batanga izo mbogamizi kambwira ngo muze mwumvishe ko mbambwiriza haba ni mu giswahili muze ariko nkabona ntibabishikire ntibabyakiriye ariko ikintu cyiza mu by'ukuri ni ukubazana ku rusengero niko kurya bizashaka ngo n'umubwirije umuntu umukurikirane ubane igihe kirekire iyo wakurikiranye umuntu hano igihe asubiyemo ntege yananiwe uramwigisha ukamwigisha ukamwegera ukamugira ku rwiza rushimishije ariko iyo umwigisha ukamusiga aho ngaho ahura n'izindi mbogamizi bukeya akaba yasubiyeyo akaba avuye inyuma agasubira inyuma iyo yavuye iyo tuvuze icyo ni imbogamizi naje ndayibona koko kuko ibyo kibazo barumbajije ariko se buriya ntiyari ukuntu wenda ufata wenda nka nimero zabo n'ubundi ugakomeza ubakurikirana hari nimero zabo ndazifata ndetse bamwe ngasura nkagenda ngabasanga kabavugisha kuko uwo mugabo nazanye uwo cokora nazanye mu rugo iwe nkubiye ko twari tubonanye kenshi hari abo ugenda ngasura ngahura nabo kabariya bahariya muri gare hariya nani hariya masimba ibo ni kenshi mvura mbaganiriza benshi baranzi n'ubungubu hariya masimba barabamakanga bose urebye bazi ko ndi pasiteri baravuga ngo pasita iyo mvara mbaganiriza ari benshi baza n'ubunguyo ari imicyango nkora ari bamwe bavuga ngo dufite ikiriyo wacu iwacu mu Bushago kaba nafata 50 nkamuheza akajya gushaka gukora ikiriyo iwabo ni ukuvuga ngo bazamfata ka pasiteri n'ubwo zakita ngo pasita weto niko zabanita ngo pasita weto barabamakanga bahariya hari amasimba benshi baranzi bazi baranyita ngo ndi imagine habe niyo ndi mu bugi nje kuza rino hazabwo nje kuri imodoka zera za kayole zera za matatu kamona umuntu akubaye pasta kuja tukubebe n'umuntu ndazi kuko imanaga bagarije kuko ndabambaze ngo pasta kuja tukubebe kwa gari benshi baranze mu zukuri nkinjara kuko tuganira nabo kenshi yego urakoze cyane tugana ku musozo wavuze ko izo ni imbogamizi ugenda uhura nazo yego rero sinzi nimba hari icyo wenda wavuga wabwira abadakurikiye mbere y'uko dusoza
sawa dushoje dushimira abane data twakoranye ikiganiro mu byukuri nivuga butumwa media ni kintu gikomeye ubu ngubu twatuvuga hano abantu bo muri Amerika bazadutegera ubu twatuvuga hano abantu bo yuvira bazadutegera rero iryo nivuga butumwa ryagutse ndashimira abane data twakoranye ikiganiro ikindi cyane ndashimira abantu babanje kumva ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana yo riza nimbuto ibi bizwe ubutaka rero ikindi nkaba ndangiza mbaheze nimero yanje ni please desa 54 700 20 58 423 kandi ndivuge muri rwacu ni please 54 154 karindwi amazero abiri 20 58 83 rero nkabashimiye cyane bazadutegera kandi Imana ikomeze ibane n'abantu bafite ishingano mu bivuga butumwa abantu babamaza Kristo ku isi murakoze cyane urakoze cyane reka natwe tugushimire urakoze cyane mu byukuri kuduha iki kiganiro nsaba n'abantu badukurikiye cyangwa se bakurikiye iki kiganiro mwumvishe ko hari abagabo bahagurutse kubwivuga butumwa mu byukuri ibyo yasabye nibyo akeneye cyane cyane ntago akeneye amafaranga yo mu rugo rwiwe cyangwa se amafaranga y'ibindi akeneye amafaranga yivuga butumwa akeneye ibikoresho yakoresha kugira ngo agarure abantu kuri Yesu rero umuntu waba ufite icyo yafasha yaba imyenda yaba inkweto yaba iki imyambaro mu buryo bwose ibiribwa byose nimero niyo ngiyo yayitanze turaza no kuyishyira munsi icyo kiganiro kugira ngo muzamuhamagare dufatikanye mwivuga butumwa gusa nanjye icyo nakwemerera uyu munsi hano aho uzaje kuvuga ivuga butumwa uwo munsi ntuzansige ibingi ivuga ndo ukora uje kubwiriza urakoze cyane aho uzaje rwose ntuzansige tuzajyane dukorane iryo ivuga butumwa rero nshuti mwadukurikiranye kuri Lucky TV 1 turabashimiye cyane tubasaba gukomeza gukora subscribe ndetse na share na comment kugira ngo ibiganiro byacu bigere kure nanone ibikorwa uyu muvandimwe akora mwabisanga kuri channel yitwa Disciples of Christ International Ministries niyo cyane bakoresha mugende muyikoreho subscribe murayisangaho ibikorwa byabo byinshi kugira ngo mwemere ko atari ibintu birimo kuvuga gucya hano gusa ni iyo cyano iriho ibikorwa byose bagiye bakora bitandukanye rero reka tubashimire cyane tuzongera ubutaha ciao Imana ibahe umugisha.